Abashu muponyonyo muponyonyo, abashu twongeye kubazanira salo nziza cyane ikubereye, salo nziza cyane wakoresherezamo inzara cyangwa se ukaba wakoresherezamo ubwiza, makeup, ugakoreshamo makeup, inzara, ugakoreshamo kwiyogoshesha, ugakoreshamo gusokoza no gusuka neza cyane n'ibindi byinshi cyane waba ushaka. Wowe ushaka kugira ubwiza, ukaba wasa neza rwose, ugasa neza ahangaha muri iki gihugu cy'u Rwanda cyangwa se ahangaha muri East Africa hose, no muri Amerika, Canada n'ahandi hose, twongeye kuba twabazanira salo nziza iherereye ahangaha ku muhanda uzamuka Igihara, ahitwa ku Ruyenzi neza neza. Ukigera ku Ruyenzi, ku muhanda uzamuka Igihara, twabazaniye salo nziza cyane imeze neza, irimo ibikoresho byose, aho bagukorera inzara ugasohokamo rwose inzara zawe ziburiya cyangwa se zaka muhuponyonyo. Abashu, abashu, mwegere hino hano mbereke uburyo rwose izi nzara zanyu, izo nzara zanyu zabananiye, uburyo zikorwa, abantu bakazikora neza cyane, zimukataha mufite inzara zisa neza, zimeze neza already, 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 already. Baba baby bajya mu mashuti, baba baby bajya mu makiripe, baba baby bajya mu birori bitandukanye, baba baby baba bakeneye kujya gusenga, baba baby bakeneye kujya kuba batembera ahantu hose ku mazi bafite inzara zisa neza cyangwa se basa neza ku ntoki, nimushake rwose uwitwa Keke Nails. Keke Nails n'abana babacira inzara. Good, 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 good. Mushake Keke Nails aho ngaho ku muhanda uzamuka Igihara, ni mu karere ka Kamonyi, intara y'Amajyepfo. Ukimara kwambuka rwose ikiraro cya Nyabarongo, uhita ugera aho kuri iyo salo yitwa Alpa Salon. Alpa Salon wasangamo umukwaferi wa mbere mu murenge wa mbere mu karere, Tosodi Baba, ari nawe ufite iyi Tosodi Baba TV. Okay, urasangamo umukwaferi w'abagore ukora imisatsi y'abagore witwa Kwizera aka Kongomani, urasangamo Bemba, urasangamo Maabya, urasangamo Devota Snow. Iyi salo niyo salo ya mbere na mbere irimo gukora ibintu, irimo kubica bigacika ahangaha mu karere, kuko ahangaha iyo winjiyemo, uko winjiye ntago ariko usohoka. Usohoka wabaye undi wundi, usohoka wabaye undi wundi. Inzara ku musatsi bakogoshe neza, ubwanwa babuconze buraka, mu mutwe yawe baba bashyizemo ibintu byose, baba babikoze so fresh, so fresh, so fresh. Gufura mu mutwe, bagufurira mu mutwe neza cyane, bakagusesha, bakakuramburira, amanatireri barayakora, ibintu byose ahangaha birakorwa muri Alpa Salon. Alpa Salon iherereye ku Ruyenzi, ku muhanda uzamuka ugana Igihara, niyo Alpa Salon, niho iyi Alpa Salon ikorera. Ariko nimero washakiraho manager wayo cyangwa se ushinzwe abakozi muri rusange ni 0782 71 nanone 71 nanone 71. Cyangwa se waba ukeneye ku bantu bagukorera imisatsi, mukogosha, bakagushyiramo buraka, bakagushyiramo amatentire, bakaguconga neza ubwanwa, cyangwa se bakaba bagukorera n'ibindi, wahamagara uwitwa Tosode Baba. Tosode Baba nimo akorera aho ngaho muri Alpa Salon. Tosode Baba akoresha imbuga nkoranyambaga zose, yitwa Tosode Baba, ariko by'umwihariko kuri call, kuri nomero de telefone, wamusanga kuri 078 nanone 078, urumva ugahita ushyiraho undi 8, 498, Tosode Baba, cyangwa se ugahamagara kuri Tigo.